bakinyi b'abanyamahanga ba Peri. Oya, ahubwo nareke equipe tsinda. Aho ngaho wapi? Match ya kimwe cya kabiri. Match imwe mujyana finali. Sibo baguzwe barusha abanyarwanda. Oya, n'ese umukinyi uterakina wahindura equipe iri gutsinda. Abo bakinyi badashoboye yabonye badashoboye. Ntabwo yahindura equipe iri gutsinda. Bari mu bishoborere muri mu gukuranamo. We ni yari nyekipe imaze imesi twavuga ko badashoboye ariko bacyagera ibyo batakoze muri group stage bazakina handi bazabikora muri knockout oya bungabo nabareke uburambira ngo abayagiye aho iminota mike aba ba Dauda ntabwo yabashyiramo kuri iyi match iminota mike ya kwari yarayibahaye Dauda yamuhaye iminota myinshi yamukinije kabiri Mama Dusi amukinisha kabiri. Ubwo nabaswa se. Nabaswa nyine. Ni match ikomeye cyane nagariyo gushyiramo abakinnyi. Ariko none abantu bamwe barakubwira ngo reka tubanze tunagaruke kuri icyo kintu. Bamwe baravuga ngo aba bakinnyi ngo ugendeye ku bipimo bya bataragera ku rwego rw'abandi. Reka nkoresha iryo jambo ntago bari bakacinga ya ritime Yunusu na Krema bariho na bakorode n'abandi bakinyi basanzwe muri APR kuki rero bikanera kwibaza kubera iki niba ari abakinyi nabo bashoje championnat mu kwezi gushize icyo nange nyine nicyo nakubajije ari ibyo ngibyo byonyine ari ibyo ngibyo byonyine ibyo wabikoraho bigakunda erega hari na fitness yaza ari umutekinisiye ntari reka nkubaze iyi Cecafa natabashyiramo aperi irahita ikurikiza mu kino wa Simba aho naho ni kuri Simba teye aho nabo ni wabashyiramo naho ni wabashyiramo ihita ikina na zamu hari police muri nubwo hari amakuru avuga ko turaza kubicaho aperi ngo irashaka ko iyi mikino yavaho ya super umukino wa super coupe wavaho APR kazava Tanzania imaze gukina na Zamu nubwo icyifuzo cy'umukire ari itegeko ntagashye cyifuzo urumva icyifuzo cy'umukire nubwo ari itegeko hanyuma icyo umukene cyo kikategeko ry'umukene ryo rigahunyurwa ariko nibimbuza kubyamagana federasi ibintu ubyemeye turaza kubigarukwa mu kanya byaba ari amahano turabijyaho nta bobiretse jewe rero nkaba navuga ni izi match za Cecafa niba ni match zo niba bona nari hirari kwisezera bigoye nta natwereka aba bakinyi niba ubushobozi bwabo tububona ariko ari ndabye kubabereka we akazi yaje gukora kwa ko gukinisha abakinyi bakomeye nako gukinisha abakinyi bajani nimba abakinyi ari ukuvuga ngo ni yo fitness gusa kumba nundi muntu ukubwira ngo abakinyi niba arabona iminota myinshi yase yibuza namubanzemo nabanzemo suwane amubanzemo kandi wakinisha umukinnyi utize oya namara kumutsindisha se uzongera uvuga ngo nimusubiremo umukino ngo twashaka kureba suwane oya iyi match ntagari yo gushyiramo umukinnyi atize nimba none bazakina ryari se ibyo rero ni muri kukisura bazakinga ku myitozo cyangwa handi bazakina igihe bazaba babishoboriye igihe bazakina ni myitozo nayo na vision kandi niba tabugira bazabirukane none se abandi bagiye bo ntibari abantu hey erega aperi wowe uziko abantu bari kwireba bakavuga ati aperi dufite ubu ngubu nubwo tuvuga ngo yaguze abanyamahanga bakavuga bati iyo tuyirebye dusanga rimwe na rimwe kandi biranigaragaza kuko abanyarwanda nibo nubundi bari kujyamo bati rutwa na kanyarwanda kandi icyo yaburaga abanyamahanga nabo reka nabashyiremo tubabone genda nesista kuri icyo kintu ese abo bamuzungu uko bagiyemo bari baturutse hehe bo bari baturutse cyo wakibaza Si muri bugeze. Ndebe impande zombi. Umuntu wari uturutse muri Ashanti ko. Shaibubu ahorana igikapa ahora yigendera. Ntahora yigendera hari n'imyitozo yakoze. Yaragarutse. Yaragarutse kandi we bamuha ni minota. Abakinyi ni abantu ntakigenda abantu niba byemere. Ariko rero niza none se naho guhatiriza umuntu ngo nabashyire abahaye iminota. Akamubanzamo niba ari umuswa bikamunanira. Ubu urwego rwo kwiproteja urabona iritsiye na Faustinho mu rwego rwo kwiproteja uba abantu baguza babakinnyi cyangwa se abantu bazanye abakinnyi bagiye kuzafata igitutu rimwe na rimwe bakoresha n'itangazamakuru batangira ngo umutoza ngo pepetezo ngo ni umutoza utashoboye ngo umutoza nta kigenda ngo abakinnyi ubwo barabaguze none ngo yaraba ngo yananiwe kubashyiramo ngo aperi ngo irukane umutoza ngo irukane umutoza ese sha abatoza bose ni nabaswa ku buryo bakora ibintu bimwe bijyanye binyuze no mu bakinnyi ikipe iba yaguze cyangwa ahubwo imigurire n'abagura abakinnyi niho hari ikibazo igihe cyose umutoza we yashyizemo 11 bibeza bagatsinda nta kindi wamubaza ubu wamubaza iki kereka wenda uvuze uti yakinye niyo singida iramutsinda twaguze umukinnyi niya mukinisha bantu baramenye bataza kugwa mute ubu Thierry Froge wo mu Faransa kwa ibyo yakoze agakinisha akajya akinisha akajya adakinisha abakinnyi bitewe nuko yabonaga ari abantu hakigenda mukamuhatiriza kujya bashyiramo ari nabyo Darkunovic w'umunyaserbia ari gukora bose se baragambanye se Oya niba jaka umutoza umvu ubuyobozi. Kandi umvu ubuyobozi se wumva
akamera kanashyiramo n'abakinyi babaswa hanyuma natsi ariko seronda ntabwo bavuga umukinyi uhinduye klima tuvuga uvuye muri West Africa ntashobora kuza hano bikamutwara igihe kugira ngo amenyere ebira ariye cyo mvuga gishoboka urumva niba match imwe ebyire eshatu tutamuhaye umwanya ngo nabanzemo to judging ijana ku ijana ngo nabaswa none se Faustin aperi muri formation cyangwa se cyangwa uri gukina competition aha match ya competition ngari washyiramo umukinyi utizeye rero iri muri competition ariko no kugerageza abakinyi izajyana muri competition zisumbuye ariko ni competition reka twumve oyi ntabwo ariko ifite agaciro ka itagira agaciro ikome barayishaka imeze nka champions league bajya gukina na sam iri rushanwa ryitwa ngo iki Cecafa Kagame Cup icyo ni cyambere kirihesha agaciro icya kabiri aperi iri rushanwa ari yarivana hanze oya gisubizo ni sa mateka yabakozwe irivanya aho hanze yego ni gute rero ngira ngo n'uyu mutoza yasingizwa na CV yabizamutse aha ni ubu Rayon Sport ni hirwe serereza apere ngo apere we ngo yewe ngo yugeze hanze ngo unanirwe no gukora yose kafa ubu ngo mu mateka y'u Rwanda tuzi kwatera ko na Rayon Sport ngo arizo zakoze amateka zivana Cecafa hanze ndetse n'abantu bakajya kuzakira ibyo rero na apere irabikeneye ko yayivana hanze ariko se yoni da ku buryo wagura umukinyi ibihumbi 180 ibihumbi 190 uwo mukinyi ntumushyire mu kibuga nam igihe adashoboye igihe adashoboye yajyamo yaba adashoboye kumushyira hanze ako ni ibintu bisanzwe umukinnyi ushobora kumugura menshi cyane adashoboye hari igihe umugura menshi ntara nabo hari igihe umugura ushobora kugura menshi amakipe arashya utwanzure ko abakinnyi baguriwe Bugesera bazakina na Etincelles sidakora imyitozo abahe aba banyamahanga aba bacyacya kubera ko mu bigaragara baba rampte ntabwo bazakina na Simba ntibazakina na Zamu niba ababikoreye umuti bagasezera nk'ari Hilal aba banyarwanda baba yunusu bakirima ba muzungu n'abarubonekana na baramazani ntabwo azabakuramo ngo akirime abandi ubwo bisobanuye ko Ramte tuzamubona akina na Marine. Na arebye nabi nabwo nabwo arebye nabi naho yahabura. Kandi nabwo bizasaba ingufu z'ubuyobozi. Asanze Marine igurukaze. Nuko wenda Marine iba yiteguye koroshya urugamba. Ariko se asanze izo zindi nazo ziteguye. Zamagaju zabukereye. Wageze ngo bwo yagikandagiramo. Ereka abantu nibumve ko mbere na mbere umutoza bimwitwara ho umwikomo. Babanze barebe ngo uyu mukinyi wenda ereka fosi nyitwara bivuze. Yego umukinyi ashobora kuba fitness ntayo ariko ari umuhanga ndabyemere ariko ari umuhanga umukinyi umuha iminota 40 ushobora kumuha iminota 30 ukavuga ati nubwo mbona yananiwe nubwo mbona naniwe nubwo mbona nta mbaraga mfite ariko mu kibuga ndi kubona mu gihe azaba afite imbaraga yawe ni ibintu bisanzwe n'umukinyi yari giye mu kiruhuko abyibuha hanyuma umutoza akamuha igihe cyo kugabanya ibiro ari wansekeje ngo witwa ngo Richmond Ramte ngo afite ngo akabazo kino ngo ariko ngo mu myitozo abagenda cyane none se mu myitozo iryo none nari bari hari afite akaga rese ino ntago mubona mu myitozo ngo abagenda cyane ngo ariko afite akabazo kino none se mu myitozo riba ryakije rese imyitozo akoresha iki akoresha intoki badashoboye yabagumishaho aha nse bagumba oya mpamya ko bizakora gatatu yakinye na Vila ya yindi nibishoboka nubwo twifuza kwa Pele ikomeza abantu banyumve neza nubwo twifuza kwa Pele ikomeza haba muri Cecafa ndetse no muri champion
ahereyeho irushanwa wenda twafata nk'iriri munsi ya Champions League Zirige kwa makipe muri guhura amwe niyo muzahura muri zo za Champions League yewe na unahure na rutari muri Cecafa none ubuyobozi nibujya guforusa Darkonovic ngo abakinishe bari gukina na Bugesera na Kiyovu na AS Kigali yewe bikanaba bakazitsinda bizaba bimaze iki bizaba bisobanuye iki icyo bazaba baraguriwe n'icyo bazaba bari gukora yakubundi ubundi ubwo rero rewe ni dasigye nkaba nakubaza oya manzu subizaho niba muforusa akabakinisha muri championa bakina na Bugesera nge na muforusa none akabakinisha kakanya kina kuri mari ndavuga nti hacyo bya bimaze mu gihe batakina none uvorusa ngo kanaka nyamara niba ari barafinda rushije pamu selfrojera ku gatwi ni ugomba gukina bizira rera pe Konovic wongera umwirukana ikibazo kanere kuvuga umwe si kanere kuvuga umwe dari Konovic tuvugana na selfroje ko byamubayeho wana nabandi ikibazo kiba kiri kubatoza cyangwa kiba kiri kubagura cyangwa navuga ko systeme y'imigurire ni ibipfuye naba picuwe ndabu shuwa kwa shira kugatebe abo baracyari ubongi abandi bakinye umunani ese rero nidasi kucyuta kwicara batari no hejuru ya babandi nacyo cyongereho kuko baramutse bari hejuru ya babandi abaje bari abaje bari munsi ya babandi itubekenye nicyo kinaga nubwo ari ramutse nagarusha kibe nubwo ari ukuri abantu badashaka kumva ejo naganire n'abantu ndababwira nti ni gute ujya kumbwira ngo umukinye GPS rakwereka ko ari hasi nyine ubwo nubundo umukinye numuswa ntakora uwo mukinye ntakora hakora gym Tony Chimne. Tutereka tubone mu kibuga. Umutoza kubishyoronje akavuga ati ababakinnyi. Arimo akantu mwongera urwego muzamura urwego. Ukanibaza nabo bari kwiyongeraho turi bujyemo ubundi bo baraza bahita binjira mu by'umutoza. Abona nibo banyamahanga bane kongeraho naho nabandi wenda bari basanzwe bo mu Rwanda wenda hanyuma banyamahanga bane ubwo banyamahanga urahita wongeraho uyu Johnson wahageze ku munsi wejo batanu bo n'undi wakavuga wa munyamari utaraza wagiye muri Olympic oya twatumu batandatu batandatu haravugwa n'undi mu Nigeria nyine barindwi no dobo ni bari no dobo kongeraho batadeyo apa mushayibubu Victor Mbaomo ni 10 10 numwe yego ubwo na Pavel inzira nyine 12 12 icyo nari ngiye kuvuga rero cyari iki ngiki niba aperi kuki batari kugira amakenga ngo bavuga ati ko abantu batuguriye abakenyi batanu cyangwa se bane tukaba tubona bose nta numwe ushobora batanu nta numwe umutoza ashobora kuvuga ati kuki turi buze ajyemo kuki turi gukomeza gusesagura nibuze ngo bavuga tureka tugarukira aha dukoresha bahari ikizaba kizabe niba ngombwa twongera tuhindure wenda utugurira cyangwa se duhindure umuvuno ariko biragaragara ko uko turi kugurirwa bitameze neza bikarangira aho guhagarara kongeramo abandi bakomeje kongeramo ingwiza mu rungu none impamvu mbita gutyo nuko muri abo tubona babiri baje nkuko twabigarutseho no ku munsi wejo harimo nko yego umuntu akeneye ashobora kumanura ikipe ari umukinnyi mwiza nabyo bibaho bibaho cyane bakanabaza mu yindi ariko nanone ndi fofe ngarawuzi uyu wayimanuye ngarawuzi pe hey
aha nuko nabaramti oh ya shaka ariko ushaka kubanura ikibuga kina neza none se ba Robertson zahari city nizari abari umukinyi nabyo birashoboka ariko nanone nizere ko nibuze babikoranye ubwitonzi ndetse n'amakenga menshi kuko burya bajya bavuga ngo utaribwa ntamenya kurinda harya ese rero nida nkakubaza umuti wabuwe niba se zibanza zezishize byaragenze gutyo Thierry Froger akaza aha akubitanira n'abakinyi bacya bamwe wenda twavuga tuti n'abakinyi imyaka yabo irakuze ariko nubu nibo bagifite umwanya urabona kumutoza arabishimira nubwo abantu bavuga ngo umuntu ngo arabyamagana nibyo niyo mpamvu nyambwira abafana b'amakipe amaranga mutima mujye muyareka abo bakinyi ba Peri yari yaguze umwaka ushize byo ntitwaye twabyamaganye ese mwebwe mwarabyishimiye umuntu ya concrete yafata concrete yavuga ati arunsekeje ngaba nabo bazakina umwaka uta Ukuruanga tangiye gukina atabana bo tuzababona umwaka uta ariko nyagasari urumva umuti wakabaye uwe no guhindura uburyo bw'imigurire ngiyeho nicyo nyicimangira no guhindura kugura abakinyi ufite amafaranga burya wa mugani uyafite nta utakwifuza kugura ariko ukagura ibyiza ikigaragara rero amafaranga muri aperi arahari ariko igihari nuko nubwo hari ugiye koreshwa nabyo ntibifututse ugura byaba byiza bahinduye imigurire ikigaragara nuko abagura abakinya peri akenshi n'umwaka ushize niko byanagenze rimwe na rimwe bakajya babidefanda ariko ukabona nta kintu kirimo ariko bigaragara ko harimo abantu babibereyemo kwirira ayo mafaranga umukinyi baza n'uwari we wese noneho bafite n'urwiz baravuga batewe n'ubundi se abubushize ko batagezemo n'ubundi ndagura nzongera mbabwire ko season next season ariko tuzajya mu matsinda bikajya bihora bityo next season ibifaranga bitangwa byose ari gupfa ubusa ikipe itashobora kugira aho igera yifuza kugera nabyo mutangaza yagiye avuga se mu by'ukuri iyo projet abantu babayikoranye ubushishozi cyangwa iyi projet abakinyi bangana gutyo cyangwa iyi projet ahubwo babayikoranye ubushishozi cyangwa bayikorana ubusambo Yesu ndi projet y'umwaka umwe y'abakinyi 10 icyo cyo cyasaba ibindi bimenyetso byimbitse none se ibimenyetso byimbitse y'ubusambo oya ibimenyetso byimbitse y'ubusambo rewo nidasi byagusaba ibimenyetso byimbitse gute kandi biri obvious n'ese kandi batoba bakinye cyangwa batsinde oya none se rewo nda ntibashobora kwibeshya ku mukinyi n'ese bibeshya imyaka yose hari bazi ngo ni umuhanga akazana tatanga umusaruro wakwibeshya kuri batatu nako ko wakwibeshya kuri babiri wakwibeshya ku bakinyi banyu ntabwo bishoboka Nibuze arumwe wabahagararira. Nibuze erega umupira. None se ubu ni barokoyemo paver inzira. Reka nkubwire. N'uyu mwaka bashaka kurokora mumwe. Amahirwe y'uyu mupira uko twese tumaze igihe tukurikirana. Naba aperi bayagize n'amahirwe yo kubona abakanyarwanda beza muri ayo mafaranga. Biba bisobanuye ko uramutse uguza abandi bakinyi batatu cyangwa se bane b'abanyamahanga bazima ku myanya yose. Aperi se ubwo wayicikira hehe. Nabe nakomeye cyane. Ufite uwo mu mediateri muzima. Ukagira bataka babiri. Ubundi muri buri position y'ikibuga twewe dufite umudefenseur. Uhagarariye ufite mu mediateur, ufite n'umwatatu. Yo aperi wayicikira. Bashyira abanyarwanda maze rero kudakina. Yo aperi wayicikira hi ifite uwo munyezamu ikagira umudefenseur mwiza ikagira umumedi umwe. Ni ukuvuga ngo nk'iyi Amerika turi rero ni dasi cyoroshye aperi yo yica rikavuga ngo tujye kugura abakinnyi batatu. Batatu beza bongera kuri aba dusanga mwe abanyarwanda n'abanyamahanga twa dufite. Ikavuga kuko hari amazina hano mutangaza agiye aduhaye menshi pe menshi kandi tukajya tuvuga tuti pe hiryo nizina tukajya tuba tuti uyu yaza uwo rero wa mukonvesa ukavuga utaho kugura batatu wa muganane naho wakemangira iby'ubusambo uvuga uti aha nta busambo burimo kandi utaho kugira ngo nzane batatu b'ibihumbi 80,000 ngiye gushyira hamwe 150,000 cyangwa 60,000 mbiguremo umukinnyi umwe yes cyane nze muvangire nabo n'ubundi uzayatanga kuri benshi batatanze umusaruro nze muvangire naba baki abantu amakenga yacu muyumve neza mutavuga ngo mwaciriye urubanza bakinnyi mu mboni zacu namwe muzeze nguzi bwanyu mu birebe aba bakinnyi batari bukine kuri ari hirari ntibazakina super cup ni igikombe azabakeneye cya police ntibazakina na simba ntibazakina na zame mikino ibiri none sabo bakinnyi bazakina ryari Wariho se wabajyana nyine ubwo bakina kwa Bugesera nyine twavugana na Marine na zacyuvu mushaka. Ari ni mungenge zacu. Nubwo hari abavuga bati mwicira urubanza bakinyakira kari mungenge zacu zifite ishingiro. Ere kuko ni nako bavugaga mu kwezi kwa karindwi ko mwaka ushize ngo twicira imanza aba bapamu. Ndabyibuka tujya kuri stade regional Nyamirambo bakina na Marine. Baragwatiraho ni dasi. Batari ko mwebwe bati mwayemeje kujya mu kinenga mugi ni kimu kritika muti ni mugi kritika zanyu ntizijya zishira yo hane.
mwakwetonze byageze mu kwa kabiri nabo batangiye kubona ko harimo ibyuho mu bijyanye no kugura abakinnyi babo ari nayo mpamvu basubiye ku isoko bakaruhika bakaza noneho nibirenze ahubwo ugeranyije ibyo batanze umwaka ushize ibyo bagiye gutanga uyu munsi cyangwa se uyu mwaka biri hejuru ku buryo buri bugaragara cyane ariko nyine ayo namakenga tugira noneho muri iki gihe cyo kugura bitewe n'inyungu z'abantu bamwe bakavuga bati bagatangira kwamagana bavuga bati rwose ibyo bari bakritika n'iki mbabakinyi n'imbaho umwanya hanyuma byagera mu kwezi kwa gatatu kwa sezo yiri nko mu kwezi kwa gatatu k'umwaka utaha bati kwa twarabibonye nta kintu kirimo mu bakinyi bacu muri nze mujya kubibona ko igihe cyarataye igihe abantu baririye yaye bo barigendeye amazi yararenze inkombe n'ikipe itagifite ubushobozi bwo kuzana abandi noneho umwaka ukurikiye ubwo bya bindi byabyibagiranye bakongera bakabeshyeka bati noneho tugiye kuzana abakinnyi b'imyakaka baguruka ubwo tugatangira sezo wenda tuzana nka ya mazina kwa kuri mutangaza agiye tuzaniraga amazina tukanyuranyuramo tuti filitraure tukavuga tuti ya tutaperira bica noneho irazikubitira irazimara yaperi y'uyu mwaka noneho bikagera nko mu kwa karindwi hagati ukajya kubona ukabona haje mamadusi ngo traure yigendeye ngo haje mamadusi ukibaza ese bajya kutangira kubitekereza ntabwo nibuze bavuze bati reka dufate ingamba hakiri kare tutongera kudusubiraho nk'uko byatubaye umwaka ushize ubwo byose rero igihe kizatubwira reka tubihe igihe ariko nta gihe kiruta twebwe rwose ubusesenguzi dukoze waba ukunda ntubukunde ariko aperi mu bigaragara aba bakinnyi yaguze bahageze umutoza ntiyabashimye kandi nta muntu n'umwe wowe mufana wa aperi ni na urusha ubushishozi umutoza ubana n'aba bakinnyi ntibibaho ureba Shaibub wigiriye hanze akagaruka mu Rwanda umutoza akavuga ati uyu ko mbona wuzi ahubwo yabaga hehe n'uwo muguze mucya akareba Tadeyo Ruwanga mutemeraga akavuga ati ndabona rusha nati abandi nta akagenda ijisho rye rikareba rikavuga riti ba mama dusi baraje ariko nubwo mbawuma nawe naje mushidikanya ariko ndabona byibuza nibe nawe muzungu bakamukiramo ari umwana w'umunyarwanda akagenda akigaragaza kurusha nabo none si umutoza akadakinisha apamu nuko nyine nta bushobozi apamu afite njye na nubu ndacyababwira muzungu uruhande rumwe Gilbert urundi ukaba ufite icyataka gikaze waguze atari byawe n'ibyo gupacapaca wagiye ufatafata uyoragura muhisi n'umugenzi oya none se kuki batagura umuwinga mwiza nabyo ntacyo cyangwa uravuga uti niba byarapfuye bikomeze bidogere se oya ndi mu rwego rwo narindi mu rwego rwo ba batatu beza ba bane beza cyangwa batatu bakaba bake beza nibyo narindi mu Faustin muri Mediane nkaba mpafite ruboneka rimo ruboneka arahari nkaba mfite uwonazanye umufasha kwa mukinyi kumukuraho umupira cyangwa se kuba yawufite bigoranye ubwo ni bamaze kuba babiri ibaze ni babiri nge ndakibereye muri babiri nkagira umudefenseur w'umwaka ka Pato uburyo kuzamunyuraho waba wafashe iminsi n'iminsi ubwo ni babaye batatu nkigira n'umunyezamu wanjye Pavel Nzira aba Gilbert kuri kabiri ke kakaba ari hibereye niyo mugabo Claude arahari ikipe yanjye wagize ngo ninde wayimenera n'icyiza hano nta nubwo tugira imikino myinshi burya ntabwo tugira amarushanwa menshi hanyuma ibyo Faustin yambwiraga nkagira n'abandi batatu b'abanyamahanga urumva baza kunganira none se ubu rero nida urambwira ngo aperi igiye ku ruhando mpuzamahanga niya Clement na Yunus niyo none se undi nindi none waje nimba tamarusha kugize baguru batagura ubarusha kandi ari uwaje basubire ku isoko bongera bagiye gutera inyoni none iyo uhombye ubigenze ute urambwira ngo utetse ibiryo bigashirira ushyira indi nkono ntabwo hareka kurya ariko aperi yashirije ese wakomeza ukajya guhaha ukongera hari igihe ubikeka kurabishirira oya keretse udafite amafaranga cyangwa igihe cyakujyanye hari ibintu bibiri Leonida ushobora gushiririza inkono ugiye kujya nko mu kazi ukavuga uti reka mbirye uko bimeze umukozi abikugaburiye ukamubwira ati utuma icyunyu cyinshi cyangwa wabishiririje ukabirya uko ariko ugifite igihe ndaperi nasubira ku isoko nkagura umukinnyi amakuru mfite aperi ngo irashaka umudefenseur w'umunyarwanda naya kandagiye ku mugoroba aperi ngo igiye gushaka umudefenseur w'umunyarwanda kandi ikagira umuco wo kuvuga ngo abayibayemo abenshi ukunze kubona ko badasubirayo hari umubyeyi ukubwira ati semerise Faustin hari umubyeyi ukubwira ati ibyo biryo bishirire mu bikekagura uko biri ntabwo ngenda aperi yashiririje ariko ifite igihe cyo gusubira ku isoko igahaye kongera igateka reka niyemere yirire ibyo byashiriye wenda izabite ntabwo nge nemera ko Clement na Yunus ari bo wasohokana aba nibo barasohoka
ayo mavubi tuvuga nabo ni backup za kangahe n'abakinyi bakangahe muri yo kipe y'igihugu cyakoza cyakoza aho nange aho twakwemeranye nibasubire ku isoko ariko Claude niyo mugabo abo bose n'abakinyi bafite imikino ingahe ku rwego mpuzamahanga aho kuri subiraho muri ibi byo mu banyamahanga nari subiraho muri abo banyarwanda nayo aho turemeranye oya ngo bagiye kugura umudefansi mu nyarwanda ariko ibi by'abanyamahanga nakwicara nkabanza gatekereza ubu merikato y'umwaka utaha niyo natangira gutekereza kuko iyi ngiyi ni nkaho irabibapfiriye ubusa mu banyamahanga bakako ni project ya buri sezo bakinyi barindwi barindwi uguze bacyo wundi ukaje utegereza proje nawe ntuyemera urabona nta yari iri mu cyo ariko mutangazaje yasabye ko proje bazayisobanura wundi bakayisobanura abantu ariko se wayisobanura ute n'ubundi abakinyi waguze n'eso bakaganya ntacyo bimaze proje ubundi wayisobanura mu kibuga no mu byo abantu babona waguze erega hari ibintu ari na progress ari kubonabona ari progress nabaho wena ushaka kubikora umwaka umwe nibitse bikunda ariko ari progress ubona abantu bari kwibeshya umukinyi akaza ngo bamuzanye ngo afite imyaka 23 ngo ehe ngo aracyara umwana please umukinyi wa 23 ni umukinyi ahubwo ukomeye ubugeze igihe ari mu myaka yo gutera umupira sabare gutwara ibikombe afite 16 amakipe none ari kugura ba 19 kandi azakinisha mushaka gutwara ibikombe afite 17 ngirazana rero umudefenseur wa hano mu Rwanda ninde se ko bashize kandi ikindi ninde utarayinyuzemo irajya kuzana ngo bagura mitima yego nta mitima nta ntuzi nta mitima nta mwijima vidici ntiyasubirayo yego bayisenge ayo mutoza ni yari nyekipe ekipe iri gutsinda nashyiremo abakinnyi bikinye ingoma ni nshya wa muntu yego we kose ngo bagiye gushaka umudefenseur wa experience ako se arakore ibyo hanze baravuga bati nawundi mu defenseur wanze aperi buzane manzitse rero nange nabwiye abantu wagura ndese manzitse yari sarava hariya muri Libya manzitse yari gukina playoff ziko muri Libya nabonye imikino yabo bayijyanye mu Butaliyani barimo barakina mu Butaliyani playoff zao yes ya ba bakuri bakuri amakipe yabo camp hariya muri Itali niho bibereye ku kirwa cya Lampedusa ubwo rero ni EPR hanyuma si byo gusa twabivuze ko ku munsi w'ejo yakiraga umunya Nigeria bita Chidiye Bere Nobodo ariko rero dufite ikibazo cy'abakinnyi abantu nubwo tuba tucicika cyangwa se tubikerensa dufite ikibazo cy'abakinnyi pe aho bigezaho noneho ushaka umukinnyi APR yaguruka mubura amafaranga arahari ariko urage gushaka umukinnyi ikipe yaguruka mubura nyamara ibintu nufite amasezerano nyamara ibintu byakabaye bibahanga nufite amasezerano ntawe nawe ukamubura mwese wari bibi cyambere cyo muri police ibi bintu byakabaye muri police ni abanyarwanda baho barabaye ni ba kwitonda hari na ntuza na basa na Samuel wajya muri reyo ni mabure bamugarure mabure bamugarure se reka da cyangwa mitima Isaac yebo we nyamara umupira ufite ikibazo Kiyovu nta defense ntayo naye Kigali ntaje reka da sasiyo mosera za Marine semamba bakinyi bazenguruka makipe se nese abari competition abakinyi bakazenguruka makipe nyamara umupira nubwo umuntu abibabwira wakabaye uhangayikisha abantu ibi ngibi buferwa farigi bire bikicecekere kumva iratekanye rwose ariko nyine ikipe nizigura abo hanze bashoboye haguzi kuzana umukinnyi none wumve aho bipfira uzanye umunyamahanga Yunus w'umwana nawe ubayabaye arusha nabwo intare ni ikomeze producing abakinnyi gice umupira ni byinshi ubwo iyo proje ukaba wayibazaho hanyuma rero twavugaga ko yakiraga witwa Chidiye Bere Nobodo turabashyiraho rwose abari kuri YouTube mureba amashusho yiwe yakirwa na Thierry Hitimana ndetse na Victor Mbaoma mwene wabo kabisa w'umunya Nigeria avuye muri Enugu Rangers n'umukinnyi watakuca ku ruhande rw'iburyo uyu nguyu rwose ngo aratangirana n'abandi imyitozo rwose y'uyu munsi ngo biteganyijwe kwayikora ubwo nawe tukareba urwego rwe umutoza yamushima tukazamubona ku muso kwa gatanu bahita bamunagamo se bahita bamunagamo Cecafa bahita bamunagamo ari bwa kije ahipo buse ntiyagiye agahita ajyamo ese hari amateka kumira mu gihe cy'umukino muri Cecafa amategeko hari n'igihe ikipe ikora abajya kuri fede match umukinnyi utamubonye kuri fede match ku byo ukabona niwe winjiye usimbuye mwabibonye ubwo rero uyu mukinnyi rwose ngo yigaragaje ashobora kuzatera
witwa Chidiebere Nobodo akaba nategereje undi munyanigeria abo bose hanyuma ubwo dusoza uwo munyanigeria wabwo munyango ari no mu Rwanda akaba yarageze ino munyango ari babiri hari uwahitse ajya muri Tanzania none ngo ushobora ko wa undi Denis yatubwira ku munyanigeria we ngo umenyamenye yarahitse yaza mu Rwanda Godwin Odibo Odibo ariko ngiye icyo nkibaza nicecekera none baba bari banga bari munsi yaba bandi baje koko nabo babanuko nabandi baje bigendera Dariko Novic agakomeza kubicazanya natwe mu bafana agakomeza kanyuza mitorosha akabanyuza mitorosha mutoze ya complain inzuga ugakomeza ukagura abakinnyi badashoboye ntago waba ufite ikibazo ya complain inze ufite amahirwe yo kuba wagura abandi ukazana n'umundo ari munsi yawe ariko uko batamugisha inama umutoza se abakinnyi ubundi niko byakagenze n'ibyo byose ubundi niko byakagenze ubundi ubonye abambere byanze bamuguru tundi wowe nawe watugiye waduhaye suggestion iruzabone n'ahantu muhera yego burya hari ikipe ivuga ita umutoza agiye kwizanira abakinnyi bagiye kwiyubakira ikipe ashobora kugendera ku maranga mutima ye nibindi ariko nkaho wa muhera ariko nk'iki gihe nibyo mvuga nk'iki gihe byakwangiye ibyo wowe wikoreye wavuga uti none nawe shyira akaboko kawe turangire uyu mupira wa Afurika wubayemo niba ari n'umwarabu bamuzane ubushobozi buhari baramubonye tunizeye cyari umunyamari abafite connection bari abazungu ukambwira uti ni hehe biri gupfa cyane nubwo wenda tutagura ikipe yose kubona nyine igihe cyaducitse nuwe mwanya wumvukeneye mu buryo bwihutirwa ngo tuwukuzanire atari byanyu byo gupfa kwivugira ngo yewe ngo rekanzane ngo abawinga ngo nabandi bawinga kandi wenda bawinga wiyifitiye abo bamuzungu nibabona bazajya baramuhagije wenda ugura ku mwanya umutoza akeneye position umutoza akeneye niyo ugura w'umukene makuru mfite ngo uriya mutoza ngo areba rimwe ntareba kabiri areba rimwe ntareba kabiri ngo wa munya Brazil muvandimwe bita Jangwani na Regis wa ndi wo muri paruwasi bagishyoronye bya bindi ngakoraga fente kamwe bati yaya bati dori gikini dori gikini bakoma induru umutoza ngo yese amukuramo nawe ngo ntahataniye na Froge wari umutoza mwiza ariko ni umutoza mwiza nese wa Jangwani uretse gukabya kumva ko yavuye muri Brazil ikindi nyine bakabirizaga cyari igiki nukumva ngo yavuye muri Brazil ngo ubwa Peri yazanye umukino ukomeye nta kindi so bwo rero dusoza na Peri Leonidas nicyo twari twakomojeho Peri hari bivugwa bitaraba ukuri ntabwo ari confirmed ijana ku ijana kwa Peri ngo yabifite icyifuzo cyo kuguma muri Tanzania ni imikino yabirangiye ikazaza isoje gukina umukino ubanza n'ikipe ya Zamu wa Champions League ngo mu kuvuga ngo iyi Cecafa yisoza igakomeza kwitegura umukino Simba Day uri ku itariki 6 ikazahita ikurikizaho umukino wa Champions League na Zamu. Kuko Super Coupe ya wavanwaho cyangwa se wajyanwa indi tariki. None se ngo kugira ngo simenyere iki harya? Imenyere Tanzania igume muri uwo. Ubuse ntiri kugira muri Tanzania se? Siri gukinira. Zose Cecafa iri kubera. Ariko gye rero sindi kumwe namwe gye numva Peri igumye hariya ntacyo bitwaye. Hari hanyuma se bimaze iki nyine na. Nyine nuko no kumenyera ikirere. Irafasha kuguma muri uwo mwuka. Kuguma mu gihugu cya Tanzania. Ariko nizere ko atari yo mpamvu nukuri. Nuko none se twaye keretse. Impamvu se kuvuga ngo nese ni nese okay tuve ko yakomeje. No muri Misiri izajya yimenyere icyo kirere. Arimo no kwinaniza. Umva. Ndetse gato. Leonida usoje Cecafa. Tuvuge wenda kwa gatanu. Irasezerewe nubwo atari byo nyifuriza wa gatanu cyangwa se ikinye finale reka tubone ikinye umukino wa nyuma zatiri tariki zingahe 20 ntibazakira 26 aha ubwo match zaba ari tariki zingahe uyu munsi 26 kuri 20 oya ni kuvuga finale uravuga ikomeje finale iri ku itariki 19 ni kuwa gatanu finale tariki 19 oya iyo ni demi finale iyi ni semi final yo kuwa gatanu ejo bundi finale menye kuri 21 cyangwa nebyi ni 21 ndetse cyangwa ni 22 finale finale ni 21 ni ku cyumweru hari yes tariki 21 tariki 21 ha match ya preliminary izaba ryari izaba cyari reka tuvuge aha sawa Aperi urabyumva Aperi soje tariki 21 igarutse mu Rwanda isubiye tariki 6 ikaza hano mu Rwanda igakora imyitozo ikazasubira tariki 6 cyane ni muri Tanzania ntago ariko tarikeje atirakinye ikongere kagaruka hano ikongere kagarukanye ni zindege se hari ubwo izabiza na bus ariko ibyo harimo no kuyisesagura amafaranga
ahubwo gusesagura nuko guma ariko rero ku ndege ya Simba bundi Simba niza tegera pe nangaho ibyo nari mvuze byo gusesagura Simba yabemereye abantu umunaniro se no tye gushakira none abantu 50 ahubwo nje ndumva kuguma ashakira kumunaniro se ahubwo kuguma yari ugusesagura amakuru hari avuga ko apere rwose yifuza kuba yagumayo kandi ferwa Philippe boroherize ferwa fana yubwo byayisaba ko pere yetegerejwe 12 iyi postponing yatejwe takizinga SPL ko iribwo boroherize imbere ya preliminary round impamvu ntabitindaho icyifuzo cy'umukire n'itegeko ubwo birashyirwa mu bikorwa mese byose si bakamarade babikora mese birakwiye ntago bikwiye ntago bikwiye ntago umuntu yagira ibintu bye ngo ashaka ku kuvuga ngo Simba Day ngo umukino wa Simba Day nguri bwice ngo karandiri ya none se police nayivuze iti police nayivuze iti umukino wa Simba Day ni uwagishuti si competition nta gikombe bazabata wenda ari wa Champions League we reka mbyemere akundi no mu bihugu byose tunarebe umukino wa ari umukino ubanza kwica karandiri ya federation yashyizeho oya no mu bindi bihugu giye kureba imikino akenshi nk'ingiba mbere uko champion itangira ariko se ko numva ngo wabona abanyamakuru batangije campaign ngo bashaka kwigumirayo ahubwo ni ushakya aho ngashaka gukomeza kwigira ngo ntagarukuye ngo kuyinaniza ukekagura ayo mafaranga ya pere aya ntagaribye a pere ngira byifuza ko yaguma hariya rwego rwo kumenyera ikire ariko rero nagumye hariya jewe ndeme impande zose gumye hariya birayifasha gukomeza kwitegura ikaba yanakina indi mikino ya gishuti ntacyo bifasha none se kuza mu Rwanda rero ni ndabizayimarira iki nta match ya gishuti izakina ahubwo yakabaye ishaka ahantu izagira rega nkubwire isoje finali kuri 21 ibaye yahageze igahita itegura match za gishuti yari muri Tanzania na za Coast Union nandi makipe ahubwo izi zitegure mu Rwanda abo banyamahanga bakina ahubwo ko kuguma muri Tanzania za Dodoma JJ nge mbonye maho ni mbogamizi ko kuguma kuri muri Tanzania niho bamenyera ba Rampti bati babagabo nta wabaganiriza ikipe zahoze azami kaba yabaganiriza muri technique mu bya fixing namara babahunyishe namara nyamara oyes kandi ba kandi ba bihaga oya ramte na munyenye te kandi atazakina atansiyo ariko ariko ibitekerezo byose ntibiri muri ate ikipe yamucaho gutetaza bashe cyeka ari mu kibuga umuntu udakina burya nawe acibgwaho reka akajya gushaka abandi njewe icyo rewe ni dai cyo mvuga bagumye Tanzania pe rigakina match za gishuti nayo none soko police igiye Uganda oya yegiye Uganda kwa nta mukino wa Amerika guma hariya igakina Simba Day ahubwo isoje Simba Day igahita igaruka mu Rwanda ikazi gakina tariki ya 11 igakina Super Cup ngiye cyo mvuga muri za 10 nazinga igakina Super Cup nibi byifuza biraba byo ntacyo gye nanabikoraho kuko abayi bikorera barahari ubwo rero nge sinirwa mbitinda none se naba ndi kumara umwuka wanjye w'ubusa nibi byifuza birajya mu bibaye bibaye atari ibyo donc bakiriye ikaba ibyifuza y'ubwanyu ariko subo abo bo ntibayigira inama ubundi abo bo babishaka kugira ngo siko bizagenda nuko rero niko bwo biri bugende abo barayibwira bati mu byiza aperi kugira ngo komeze witware neza umenye ni yazamu umenyere n'ikirere cya Tanzania kandi bahamaze ibyumweru ati guma hanga ushake waze wa baraza muri yanga bakufashe ne nabo muri Simba bagufashe urashaka ngo kwihungisha ibisambo waje kwihungisha bayikuvuga akuvuga ngo impamvu ngo nokumenyera ngo ikirere iyo nagari impamvu nta mpamvu none se bigiye kumenyera ikirere ikipe ya competition ingekenya ngo no mu misiri wabuga ni wayiritsiye zaye ni bamara gusezerera zamu bazajya gutura mu misiri ngo bamenyere ikirere batazatsindwa bitandatu yase impamvu ubwo rero nibyo ngibyo satanu zirageze mu kanya turaje tujye mu yandi makipe Kiyovu Sport byifashe bitere Rayon Sport Rayon Sport Rayon Sport bari yo bari baravuga bati ntibishoboka bati ni gute bati si iki kigo tugiye kubaka ni cy'abasogokuruza ni cy'abakura mbere bati ikipe kuki abantu bashaka kuyizanamo oya Haruna ntacyo atwaye Haruna ntacyo Haruna ntacyo atwaye Haruna ntacyo atwaye nawe ugiye kuzaba nka mutanga zaje ugiye hindura imvugo mu gitondo na nimugoro eh cyane si wowe wamaganya ukavuga uti ibintu ndabyamaganya byabayigarukamo njyewe naravuze nti ntabwo wazana abasaza bangahe icyarimwe naravuze nti bibaye umwe cabarasi n'abandi ntacyo yaba atwaye Cedric cyangwa Haruna ariko waravuze ati wenda Cedric Haruna ni wamubara narindi kuri Cedric ubwo rero Haruna ni muri komeza oya turaje mu kanya tubiganire abantu nimuje kuroya sina sinamagana.